ubukene si cyo kibazo cyonyine habumuba w'impamvu w'ibibazo n'umuba w'impamvu w'ibyishimo nabishimye cyane harabakize cyane ariko badafite amagara meza nabo ni ikindi cyorezo abantu bagahita bavuga ngo ubu ngubu impamvu avuze ngo gutya turebe inyuma barafinda ari muri depression yuko yiyamamaje yatanze kandidatire ariko bikanga oya ngi umunaniro ukabize ntawo njya ngira burya abandi bati ariko ingofero ya barafinda ishobora kuba irimo imitsindo nagiye mbisaba ingofero y'abasaza nagiye mbisaba kutuzi kimana ndakoresha ubu babwuzuza ubuziranenge byo ni ukuvuga imana nta uyifobia nta n'uyigorofanya yiguhaye ni kimasa kirabyara kandi abandi bari bamenyereye ko imbyeyi arizo zibyara wakwanga akanyana cyangwa akamasa k'imfizi yabyaye kose tukibaza barafinda atanze kandidatire birangira itemewe ariko nyuma gatoya nibwo numvise ijambo ryiza cyane wabuze ati ngiye buriya ati nemera umuntu bita Paul Kagame Imana rega yaremye ibintu bintu itabigorofanya yari ifite mathematics yari ifite imibare ibara noneho nimba iminsi irindwi bamwe bahera ku wa mbere babara bakagera ku cyumweru ibari irindwi wow akoze umuti tariki 15 hari amatora tariki 15 zo kwa karindwi ndakeka nawe uri mu bazitabira amatora ukazinduka sibyo none wowe kuri tariki 15 wowe uzatora ndi ukoze neza cyane nje ndacyategereje nk'umukandida mwiza cyane barafinda Sekibo Fred ko ibanshira ku rutonde iminsi iracyahari hanyuma nkazakora iki nkaziyamamaza oya haracyari karaba abaruda tugiye kujya mu nama ya hari kanso y'abaruda tuzafata icyemezo haracyari kare kandi kugira dufate icyemezo babanza kutwandikira bakabidusaba ntabwo twe tupfage tumikiriza witumikiriza bakwita akabyinira mbetezi hari umuntu wanditse muri comment mu kiganiro twakoze nyura yego mu kiganiro twakoze amuranditse muri comment ati barafinda z'ubwenge pe bino bavuga ubumva bimeze nkaho byumvikana uko ariko ikibazo ntabwo ashobora kurwana na M23 ukoze neza cyane no kuvuga uwo yabivuze afite giga kangahe mu bwenge bwe waramusuzumye uramumenya no kuvuga urabanza ukamenya giga ziri mu gakono ku bwenge bw'umuntu bitewe n'ijambo arekuye ashobora kuba afite giga kabiri uwabwira afite giga 64 nkanjye rero ushobora kunkubita ijambo rya bombe ugira ngo riri bumfate ahubwo nkashyiraho anti-missile skadi mizayiro re nakurekurira wowe ikahite gukura mu birindiro ubwo se ukaze ninde buri ye mu venture w'ikibazo cyabo nagikemura muri dialogue and consensus tukaganira dialogue re ni ukuganira kw'impande zombi zibifitemo uruhare kandi yabaganira urabona imyaka mfite yurebye yawe ugira ngo tunganye ubunararibonye nari yingoma niyo ngeze zindi twe nta mikino dugira rero katushira hakadomo reka tusenga bajya muri Kenya gatoya yego nkubungu wowe yuramuka uri prezida nkakuriya urabona biri kuba kuri ruto birabyo wabikemura gute kugira ngo abantu babeho neza ari nge uyobora cyangwa ari ukujya kumugira inama uwo byabaye ari wowe uyobora ari wowe ibyo muri ruda ntibibaho no mu miryango yacu ntaho byigeze biba ntibikunda iyo unabigerageza ubw'uwawe ubitekereza ntabwo bikunda wenda kaminiraho twe turi bakuru tuzi ubwenge barafinda ufite abana 10 abakungu 5 nk'uko bivuze n'abakobwa 5 ariko amazina yabo ni amazina numvise agoye cyane cyangwa se bigoye ntabwo agoya kuko wowe uri umujyambere iyo ari gakondo uri kubyitiranya gakondo kanani y'abanyarwanda icyo nange kuvuga ibisobanuro byayo ibisobanuro nyine ndashaka kumbwira amazina atatu ibisobanuro byayo numvise ngo harimo ba sifinisi the sevenis birumvikana n'umwana wa karindwi kandi akaba yarabyazizwe n'umuganga wakoze muri Sevenis Battalion ikigo cya gikomando cya batayo ya karindwi
Okay. Ibwo urumva rero nawe bihurira na runu wa karindwi biba mawe. Uwo turamurangije kandi umwana w'umukobwa irindi bamwita barafindarwa. The seven is nyine ubwo barafindarwa ufata iriya iriya rwa ihera usubira ikinyumenyume ukura mu Rwanda ni mwene barafinda wavukiye Rwanda w'umunyarwanda kazi atazagira umuvangura ubwo ni the seven is waga udasanzwe wa karindwi barafindarwa kuko ni umukobwa the seven is yego none se ayo mazina ari kundangamuntu ye birumvikana n'urutsa abana ni nayo mpamvu nawe yakuza kundi gisirikare cyane ku buryo babe bamwiteze akeneye special force na air force ehombi na marini azajyayo kandi nibyo yiyumvamo bimwe mu bimutogoteramo wavugaga ko ufite umukobwa mukuru afite imyaka ingahe nimba atari ibanga oya ba nibakuru ba barashatse bavutse za bibiri ntabwo bibaho kuko ndabizi we yubije unabitekereza wowe ubwawe yego nakubwiye sinakubwira cyakuba ariko byihorere ntabwo twe nakubwiye mu magambo make twe tuzu ubwenge kuko ushobora kubitekereza ukanayoba n'inzira yari kujyanyeyo barafindakana urutsabana abandi bati barafindagaragara nk'umuntu ufite ubwenge ati woneza ubundi se nari kugaragara nk'utabugira atari ko bikagaragara ko ni ari ubwenge bwinshi nimba ari ibintu bindi ati bikagaragara ko shobora kuba hari indwara yindi oya bihorenge nababwiye mu ijambo rimwe nigira umurezi kandi ndi umurezi bajye batega amatwi yabo n'ubwenge bw'abasesengura icyo mvuze giga zabo ntizibemera kuyoka bagoye banyerera bakanagwa ntibagira amazi hafi yabo baracyavoma ibiro none uyu muntu yikomenti dusomye ko yavugaga ati ntura nyina barafinda ariko umugore yaramutaye atazabivamo ibyo gukomeza ajye inyuma barafinda kandi tuzi neza ko arukunzwe nicyo kintu cyatuma barafinda Sechikubo Fred akora ikintu bita divorce oya ntibibaho kuko twari turi gukomoza n'ubundi ku kibazo cy'imiryango abagore n'ibiki hako iyo bigaragaga ko n'undi ukiri umusore wari umuntu ufite confidence umuntu nyine ufite courage ese ugitanya kwana na madamu wawe cyangwa se no muri kino gihe na narimwe umudamu ari ashaka kukureshyareshya ngo abe yaguje gusenyera urugo agutware cyangwa se umukobwa bitewe n'ukuntu abone urazwi kuri social media uri umuntu ukomeye ukabona nyine haje nk'umukobwa mwiza avuga ati barafinda rwose ndifuza ko twagira gutya tukagira uko twigenza ubu si icyo kibazo bazize ubona ari umukobwa mubi uwo ni mubi nyine nanjye mbikubaje mbigendeyeho umukobwa uteye neza kuri barafinda n'umukobwa umeze gute akuzana abakobwa babiri akakuzanira umwe ufite amabuno uteye neza nakandi kananutse akavuga ati papa ndashaka ko umitira umwe muri aba wamuhitira mu wowe Gasaro TV tuze kananye basuza mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese uyu munsi twasuye umukuru w'abaruda barafinda Sechikubo Fred Barafinda umeze ute? Tumeze neza. Umeze neza. Neza cyane ubibona urebeye inyuma. Urebeye imbere. Imbere harebwa n'Imana Yesu Kristo umuhungu we w'ikinege na Nabi Muhammad na Buddha na ba marayika. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo iyo tumeze neza urebeye inyuma bafite ibibazo byinshi. Sanga igihe bafite ubukene ariko kuko nyine abagaragaye inyuma neza akaba turebeye inyuma meze neza. Ubukene si cyo kibazo cyonyine. Habu muba w'impamvu w'ibibazo n'umuba w'impamvu w'ibyishimo nabishimye cyane harabakize cyane ariko badafite amagara meza nabo ni ikindi cyorezo abantu bagahita bavuga ngo ubu ngubu impamvu avuze ngo gutya turebeye inyuma barafinda ari muri depression yuko yiyamamaje yatanze kandidatire ariko bikanga oya ngi umunaniro ukabize ntawo njya ngira burya njye sinivuna nta n'ikintu kishobora kunjya hariya ngo kinsikamire njye naribohoye barafinda abandi bati ariko ingofero ya barafinda ishobora kuba irimo imitsindo
nagiye mbisaba ngikome. Ingofero y'abasaza nagiye mbisoma muri comment zitandukanye ati kuva twatangira kubona barafinda mu biganiro byo muri iyi minsi ati ingofero nakikura mati bishoboke yuko ingofero nayisigaye irimo imihamuro cyangwa se imitsindo niki wasubiza abantu batekereza ko ingofero yawe irimo imitsindo koze neza cyane nizere ko wende imitsindo bayikoreyemo mu ruganda wenda nimba barayikoreye mu ruganda ubwo aba banyaruganda nabo babonye abakiriya beza ubwo nabo bazajyayo bagure ariko ibi ni igihangano ubundi kigirwa na nyiracyo ntuzarebe nk'urubyiruko rwayikoza se ariko abasaza kuko ari isomero ry'ibitabo ry'abakiri bato nibo bakiriya biza ingofero ku isi yose bityo rero urumva nje nk'umusaza izuba ryagiye rimvira kenshi imyaka 54 rimvira ngomba kwitwikira rero ni muri uru rwego rero Imana nayo imanuriyemo imigisha sinayanga ibyo mitsindo rero izituruka ku Uwiteka nyakiriza biri nk'izi mikoro uko nzakirize abiri none barafinda uravuze ngo ari ubupfumu buturuka ku Mana wabwakira kuko nubabwuzuza ubuziranenge byo ni ukuvuga Imana nta uyifobia nta n'uyigorofanya yiguhaye n'ikimasa kirabyara kandi abandi bari bamenyere ko imbye yarizo zibyara wakwanga akanyana cyangwa akamasa k'imfizi yabyaye ikimasa cyabyaye ikigenzi cyacyo wacyanga se kubera Imana yego nacyo kibarura mu zindi utunze Usa n'umuntu wizera Imana cyane magambo menshi barimo Imana ariko hose tukibaza barafinda atanze kandidatire birangira itemewe ariko nyuma gatoya nibwo numvise ijambo ryiza cyane wavuze ati ngiye buriya ati nemera umuntu bita Paul Kagame ushaka kumwemera nk'umuntu yego ufite litiro runaka z'amaraso ntuzi umuntu agira litiro zingahe umuntu wese nago tubizi wadusobanure ntabwo muzi litiro umuntu yuzuyemo Imana yamushizemo dekade ngo ni litiro eshatu oya zibari zirindwi iyo zikendera zibaresha eshatu gutyo niyo mpamvu usanga haba umunsi w'isabato n'umunsi wa karindwi Imana erega yaremye bintu bintu itabigorofanye yari ifite mathematics yari ifite imibare ibara noneho nimba iminsi irindwi bamwe bahera ku wa mbere babara bakagera ku cyumweru ibari irindwi ifunze abandi bakavuga umunsi w'isabato niwo munsi wa karindwi nabo buriya barimo rero ntihazagira umuntu ushaka kugorofanya ibintu by'Imana niyo yabahaye ubwenge kubimenya no kubivumbura ngo babyifashishe bibagirire umumaro ikibi ni ukubikoresha nabi ariko kubikoresha neza ntari bi wawe akoze umuti okay, tariki 15 hari amatora. Tariki 15 zo kwa karindwi. Ndakeka nawe uri mu bazitabira amatora ukazinduka. Sibyo? None wowe kuri tariki 15 wowe uzatora ndi. Ukoze neza cyane. Nge ndacyategereje nk'umukandida mwiza cyane barafinda Sekibo Fred ko ibanshira ku rutonde iminsi iracyahari. Hanyuma nkazakora iki nkaziyamamaza. Uracyategereje kwiyamamaza? Birumvikana iminsi iraharerega muri politike twe ntabwo turi bamutarambirwa yego kandi ntabwo tuheba yego n'ukuvuga nimba nshoye ndashoye nk'umushora mari w'ubwenge w'ubumenyi w'ubunararibonye n'ubunyangamugayo kuko ndi inyangamugayo ryahamye mbanzi ku isaha n'isaha ibintu bishobora guhindura isura warebaga mu majyaruguru ukageuka kuriya shoto ukahita ureba mu majyepfo ako kanya ni ukuvuga igihe cyose birashoboka ibintu byo kuri iyi si ushobora kumva kano kanya ngo ibintu bihinduye isura barafinda Sekibo Fred ari muri rampant campaigns ariyamamaza muri Repubulika y'u Rwanda abantu bagatungurwa kandi byarangira bikarangira abanyarwanda bibyinira Toto Victory rwose bavuga wow twari tumumisinze ariko aziye kugihe tukoze umuti rero ubwo urumva abantu bose byabagirira umumaro na pike bikamugirira umumaro n'ababa hungu be bagarisodoneri nabo bikabagirira umumaro
bariya bari kumuherekeza hanyuma ushyigikiye uwe mu kandida rero oya haracyari karaba abaruda tugiye kujya mu nama ya hari kanso y'abaruda tuzafata icyemezo haracyari kare kandi kugira dufata icyemezo babanza kutwandikira bakabidusaba ntabwo twe tupfage tumikiriza witumikirize bakwita kabyinira mbeteze yego nuko ngo nese tariki 15 nizigera barafinda batarakwemera kwiyamamaza nubundi inababiye nibamumba usibye no guhomba bazahomba bikaze cyane ibihombo bazabiteje bazabyakiriza biri nese barafi ubu ngowo muri iminsi tuvuye muri ibyo byo kwiyamamaza ubundi mu buzima busanzwe uburi gukora iki nje mba nsesengura politike z'igihugu ku kindi n'umuperezida ku muperezida mutegetsi ku mutegetsi wagiyeho mu buryo bwa gisirikare n'uwagiyeho mu buryo bwa vote bw'itora ry'abaturage izwi rya rubanda cyangwa demokarasi yasizweho n'amatora mba nsesengura abo bose bihugu 55 bya Afrika buri muntu muvi muzina ni muzingo musesengura amavuna amavuko ye nkafata urwego rw'isi imigabane yose ku isi nkasesengura politique geopolitics yose birumvikana kuko haba umutwe w'abasenateri n'abadepite hakabaho n'abajyanama muri presidence ntabwo ari wowe wenyine kuyobora igihugu ntabwo ari umuntu umwe it's not man is a decision one man one decision ni general decision ni cyemezo rusange kifatwa bakacyumvikanaho abanyamakuru bagatangarizwa ibyo yego ese barafi ubundi ko twabonye ari abantu bagusinye bari abantu bari barabakuye bagusinye nabakuye mu Rwanda bose narumvishe ko hari abantu washyiyukiramo nushyemo nimero z'indangamuntu abantu inyuruko mwarimu mpuzamahanga uba wumva ibyo bikunda ushyemo abanyeshuri ibyo ni ukuvuga ntibibaho none se kugira ngo ubundi umuntu wigeze kuvuga ngo abantu bose wabakuramo yego okay wigeze kuvuga ngo abantu bose abayobozi bose ba Afrika bibaye ngo ngaba bakura aba president bose ese wundi we kugiti cya wumva umuntu kugira ngo aba president asabwa kuba yujuje ibiki kuri barafina oya ni ukuvuga mbere yuko bakuramo urabanza ukanyuramo majyaruguru ya Afrika ukamanuka majyepfo ya Afrika ukajya iburasirazuba bwa Afrika n'iburengera bwa Afrika hanyuma ukitegereza neza niba hari abujuje ibya bindi neza abagiye kujyaho nabo bagomba kuba bujuje icya mbere ugomba kuba wemerwa n'abaturage urabona no ku ngoma za cyami hatorwa gasaba haze kaminuza hari za kaminuza hari amashuri ariko wabonaga barayoboraga kandi bakarinda bayobora imyaka myinshi bakarinda basaziraho bakarinda bazungurwa ntibyabaga confirm this ntibyemerwaga se icyo ni kimwe ntabwo ushaka kuvuga ngo muremure ngo niwe wayobora ngo umugufi ngo ntashoboye ngo umukene ngo ntashoboye ngo mukirengo niwe ushoboye ibyo barakishe ngo umwana uvukiye mu kiministiri mu bikoma byavuka ngo niwe ushoboye ngo bamureze ngo teta ndebe ngo bazehe aza kuyobora impumure ahubwo abantu bo hasi nibo bagomba kumenya twe twavukiye mu bibazo tukadushireho umuntu uzi ibibazo byacu ari buze kubidukemurira naho yufashe umwana w'umukiministiri ngo aze ngo ayobore abantu ayoboye atabantu umwana w'umujenerali ayobora atabantu ntabwo azi ubuzima buri hanze hano ntabwo azi gutega KBS ntazi gutega moto agendera mu bimve witi by'ababyeyi be gutyo ubwo urumva rero icyo gihe tuhite tubabwira ko abana bakomoka mu miryango ikomeye abana biza hakomeye ntabwo aribo bana bakemura ibibazo batazababeshe Napoleon the Great wayoboye Ubufaransa after French Revolution cyangwa no mu gihe cya revolution yari ari mu ishuri muri military academy ntabwo yabikeshaga za kaminuza nababami nakubwiye batandukanye ntabwo babikeshaga za kaminuza na izo zifite nta kibazo
nta cyaha kirimo nta sakisaki ariko abantu duhezo nk'utwakonvayeri kuri vora two kwigiza y'abantu bitandukanye natwe nka ka kandi bari baracuze ngo uzaba umwami avuka n'imbuto ngo mu gifunsi apfumbatize ikitazwe ubundi akana kavuka karambuye intoki ubusanzwe nikavuka gapfumbatize kaba gapfumbatize imigisha Imana gahaye kuva mu nda ngo kaze kwisi kagahita kanarira ngo isinzeho kwiri habagome n'abagambanye Imana mbigenze Imana kamubwira dambura ikiganza cy'amahoro kizaje kibatsogoza niyo mpamvu bona baruda bazamura ikiganza cy'amahoro nkuru hinza rumaze guca kenge okay barafi yego uri umuruda akaba n'umukuru w'abaruda yego ariko muri kano kanya umukandida FPL Inkotanyi Paul Kagame tuzi ko ari umuyobozi mwiza nageranwa bitewe n'ibintu yagiye atugezaho ahubwo rugero rutsabana dutangire tujye mu mizi y'ikiganiro nge narakorewe kariya wowe warakorewa kandi uriya yarakorewa kandi kuriya yarakorewa kandi none izo mpamvu twazegeranya zikahita ziba umuba w'impamvu uwo muba w'impamvu rero ni utuma abaturage bafata decisive decision icyemezo ntabanduka rukumbi barafi yego ariko kera ko habagaho nyakatsi Nurutse abana. Hari umuntu wanditse muri comment mu kiganiro twakoze. Nyura. Yego. Mu kiganiro twakoze amuranditse muri comment ati barafindaza ubwenge pe. Ibi navuga ubumva bimeze nkaho byumvikana ko. Ariko ikibazo ntabwo ashobora kurwana na M23. Ukoze neza cyane. No kuvuga uwo yabivuze afite giga kangahe mu bwenge bwe. Waramusuzumye uramenye. No kuvuga urabanza ukamenya giga ziri mu gakono ku bwenge bw'umuntu bitewe n'izambare kuye. Ashobora kuba afite giga kabiri. Uwabwira afite giga 64 nkanje. Rero ushobora kunkubita ijambo rya bombe ugira ngo riri bumfate. Ahubwo nkashiraho anti-missile. Skadi mizayiro re nakurekurira wowe kahite gukura mu birindiro ubwo sokaze ninde none se yego nkawe nyine impamvu nayo nkwaje cyo nashaka kumva nka technique ari kuzakoresha igisirikare cyawe kitse cyubatse gute cyangwa se cyari kuba cyubatse gite kugira ngo nyine uzabashe guhangana nabashaka kutwinjira nabashaka guhungabanya umutekano w'abanyarwanda wo ukoze neza kubugaragaza ideologie yawe ubunda ideologie ni ingenga gitekerezo habaho ingenga gitekerezo iri positive n'iri negative wowe ahantu hengamiye ni kuri negative y'imirwano kandi nge ndi umunyapolitike mwiza wa mahoro urumva mahoro atsinda imirwano igihe cyose niyo mpamvu n'abari mu mirwano babahamagarira inzira y'amahoro ngo bakwatatse wakicecekera ukoze neza cyane waruzi ko nshaka kumanika ikiganza cy'amahoro nkamagara isi baka izo ntwaro zose tukazibakuraho tutagize niwo twica intambara y'amahoro rero itwi ineshe z'amahane buriye mu venture w'ikibazo cyabo nagikemura muri dialogue and consensus tukaganira dialogue rero ni ukuganira kw'impande zombi zibifitemo uruhare kandi yabaganira bagomba kureba abantu badafite akaboko bakaba bababa hafi nkabahuza muri ibyo bigano noneho ibyo biganiro yo bizemo muhuza na wafite makabaza akaboko muri ayo makimbirane ayo makimbirane ntabwo ahagarara ahubwo arayenyegeza akoresha imbinu bita military tactics ziri open cyangwa silent izigaragara n'izihishe akahita yenyegeza umuriro w'ibirunga ahubwo ugatwika abantu niyo mpamvu rero nkanjye M23 ikibazo cyabo nagikemura mu buryo bwiza cyane nta n'inkomere zibonetse yo njewe uzarebe yongera ahantu nge nsuhuzanye na koroni ijya kuza ne nababwiye hazaza indwara z'ibyorezo nta n'umuntu uzakoranaho n'undi muzamanika ikiganza cy'amahoro gusa izo byagenze gute hari n'umwe wongeye gukora undi muntu ki bamanitse ikiganza cy'amahoro bityo rero ni uko ngoko gahunda zimeze okay twiganire ku bibazo bigize abantu muri rusange yego kuko n'uwundi president nago wabushinzwe ibintu bijyanye na politique gusa y'abantu sibyo ahubwo tujye ku buzima bw'abaturarwanda sibyo usabaturarwanda gusa mujye mumenya hari abaganarwanda nabo baturarwanda uvuze n'abanyarwanda ni ukuvuga aho batandukanira umuganarwanda ni mukera rugendo uze mu Rwanda ari butaha subira iwabo
nono umutura Rwanda abari umunyamahanga waturutse hirya no hino yaje gutura mu Rwanda ariko afite imirimo ahakorera nono umunyarwanda ari nawe witwa gakondo kavukire we ni kavukire waho ni Rwanda ni by nationality cyangwa by origin nyine nawe ubwawe wananirwa kubisobanura no kuvuga nje no kuvuga mpagurutse mpagurutse nkajya ahantu mpaguruka njya ku butumire budasanzwe kandi mfite n'umiteguro nkacyagiye njya gutanga kandidatire yanjye kuri komisiyo y'amatora numwibuke ko nabanze kubibwira abanyamakuru ngo ndaze ejo nzaza masaha ya naya nkateguza baruda banje bo hirya no hino bagahita hose bahagota abagenda ku moto bigira abamotari abagenda bigira abanyamakuru abagenda bigira gutya babasirikare b'abapolisi nohereze kwinjira igisirikare cya gipolisi n'inzego zitandukanye bakaba bahageze bitwara nk'aho bagiye kuhaka serivisi ariko bakaba hari bahabaye ngire nk'umuyobozi nkajya kuhagera nemiye nkatangira mvunyisha nkabasuhuza manitse ibiganza by'amahoro kuki ntamanitse ibindi uzakibazeho urumva utatubwiye amabanga y'ishyaka ryawe niyo nakubwira twe twababwiye tugira ubukoryo bwinshi ubukoryo bwacu ubwo kiganza cyanjye cy'amahoro se hari icyo wagihinduraho nta password yacyo ufite rero ese ubundi muri bangahe eto abamaze kuba kufata makode namba akode za ruda zo kuri satellite za ruda basaga miliyoni 11 yego none twashiraho naba batajya kandi igihugu cyose siyo mpamvu mbabwira nge ndi umusaza w'ukuri perezida nya perezida umuruda mukuru kizigenza umunyapolitike mwiza mpuzamahanga mpuzamakungu hari none n'abansinye ku mwanya w'umukandida wigenga baturuka muri iyo miryango nayo mashaka bose bakeneye impinduka zanjye z'impamvu za nyinshi 200 ku Rwanda n'ibihumbi 200 kuri Afrika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi bose bakunze muri kwicara mu kiga twarababwiye isi ubwayo ni kaminuza kandi ahubwo ndumva bari kwiga ni ukuvuga yo tuvuga ko turi kuri tere muri kwishuri tuba twagiye kwitegereza abategura bateguye bate twe none ni tujya gutegura iyo mivundo tutazayibona kandi tuzabereke ko twe turabari mu mpuzamahanga ni ukuvuga wabazaga ngo kuki ntajyayo nge sinjya kuri tera ahubwo hari abashinzwe bakarabara batubita bakarabara tuba twabohereze kuri tera bakahaba hakiri kare n'indorerezi zanjye kandi babari mu mpuzamahanga baba hafi baba hafi barafi nuwe mustari ukunda birumvikana byibuze urebe ukavuga uti uyu mustari rwose ngewe ku ruhare rwanjye nk'abarafinda nubwo ntakunda kuvuga ko hari abantu nkunda ariko umutima wanjye mbizi neza ko uwo muntu arimo n'uyu nguyu byibuze uwo wapfa kutubwira ukoze neza cyane kubaza icyo kibazo uranagisasiye rwose abantu nkunda nzabatangaza maze kurahira yego nibwo bazapfupfunyukayo bose baze kubataramira bakore mu nganza abantu bavuge wow abarebda barategura n'abatwa narabigishije benshi cyane mbigisha bakora indirimbo 400 audio 400 clip 400 n'amafilimu 400 tuzabereka mu kurahira kwanjye icyo rero mushonje muhishije uzarahira ryari birumvikana urucabana ubwo ni urucabana isaha n'isaha birashoboka kuko inkoko niyo ngoma birashoboka njye nkurikije ukuntu nakumvishe uri kuvuga uri kuvuga ngo utegereje ngo igihe ngo muzi nimba muziyubura sinzi ukuntu uri kuvuga ntekereza ko ushobora tuzayobora cyangwa oya uri ukuntu mukanya avuze ngo muba muri kurango murebe igihe ngo muzibirindurira yeeeh oya twibirindura iki se imana yo yaguhaye ko n'ikimasa kibyara ujya mu kiraro ugasanga harimo iyindi wari ufite 13 ugasanga zabaye 14 cya 15 ni ukuvuga amahirwe n'imigisha yo byaje biba bimeze nk'umurindi wa demokarasi nziza kandi yihuse iherekezwe n'umurindi w'iteka bikomanga byinjira ntabwo bitegereza kunabikingurira kabuze n'urugi rwawe abaturage basanzwe barukoragaho baribwa rukanabafata rukababa rurimo n'amashanyarazi ibyo ngibyo umurindi wa demokarasi n'umurindi w'iteka n'impinduka n'impinduramatwara iyo bikomanze ntabwo biribwaribwa nta n'ikibifata ahubwo bikomanga byinjira twisaha n'isaha erega
uraba ni imyaka mfite yurebye yawe ugira ngo tunganye ubunararibonye nari yingoma niyo ngeze zindi twe nta mikino dugira rero katushira hakadomo okay reka tusenga bajya muri Kenya gatoya yego nkubungu wowe yuramuka uri president nkakuriya urabona biri kuba kuri ruto birabyo wabikemura gute kugira ngo abantu babeho neza ari nje uyobora cyangwa ari ukujya kumugira inama uwo byabaye ari wowe uyobora ari wowe uyobora yewe ukoze neza cyanjye ntabwo byabaho ni bari yabababazwe n'imisoro ku butaka bari kubaka yego n'imisoro ku mazu babashiriyeho kandi batamenyereye Robert Mugabe warabibonye na wajya gusenya inzu z'abaturage akoresha tinga nimba warigeze kubona amashusho mu byo yazize bimwe na bimwe byari ibyo ni umuba w'impamvu nzawubasobanurira kera mbereke imvo n'imvano yo kuvaho kwa Robert Mugabe kandi yari yarakabye nta n'umuzungu washaka kumutinyuka kuko bose yari yarabaciwe n'amasambu yarayahaye rubanda aho yamesi nzapu aho yaguye aho nzahabereka na Basiri mbereka aho yaguye Benali muri Tunisia mbereka aho yaguye Mubaraka muri Misiri mbereka aho yaguye Saddam Hussein muri Iraq nono na Gaddafi muri Libya Tripoli nono nzimbereke mu mbuta aho yaguye na Idi Amin Dada muri 79 nibwo uzareba ni nkubwira ngo uyu uri hubu azagwaha uyazagwa uyu nta gihe cy'imyaka ibiri afite uyu nta gihe cy'amezi anafite nibwo uzumirwa uzavuga wow muruda iryambwiye riratashe uzajya ubyemera neza ruko byabaye yego first lady yacitse intege ariko oya ntabwo ari ugutseka intege bata kigushyigikira ntabwo duheruka oya first lady abafite inshingano nyinshi cyane abari kwegeranya abaruda n'abaruda kazi abari n'abategarugori kuko bana benshi bagiye kujya mu biruhuko abigisha uburyo bagomba kwitwara muri iki gihe cy'ibiruhuko hazaberamo n'amatora y'ibintu nk'ibyo batazabajagarika bamwe benshi bakabatera inda kubera ibyishimo vitamine zizazamuka ibintu nk'ibyo ubu bukwe butazasiga bubateye inda nyinshi urumva afite ikintu gikomeye cyane inshingano zo kujya kubwira abakobwa bifate neza n'abahungu bifate neza zabadatera bashiki babindi. Okay. Ese undi tukiraho ngaho ikibazo cyo kuba nk'ubu ngubu ufite abana hari 10 ni kwavuze. Abakobwa batanu abahungu batanu. Abakobwa batanu n'abahungu batanu. Umwana w'umukobwa agize atya akava ku ishuri ukabona bamuteye inda. Wabikora hiki? Ibyo muri ruda ntibibaho no mu miryango yacu ntaho byigeze biba. Ntabwo ajya aterwa inda. Ntibikunda iyo nabigerageza ubwo wawe ubitekereza ntabwo bikunda wenda kaminiraho twe turi bakuru tuzi ubwenge barafinda ufite abana 10 abakungu batanu nko bivuze n'abakobwa batanu ariko amazina yabo ni amazina numvise agoye cyane cyangwa se bigoye ntabwo agoya kuko wowe uri umujyambere iyo ari gakondo uri kubyitiranya gakondo kanani y'abanyarwanda icyo nange kuvuga ibisobanuro byayo ibisobanuro nyine ndashaka kumbwira amazina atatu ibisobanuro byayo numvise ngo harimo ba Sifinis the Sevenis the Sevenis birumvikana n'umwana wa karindwi kandi akaba yarabyazizwe n'umuganga wakoze muri Sevenis Battalion ikigo cya gikomando cya batayo ya karindwi ubwo urumva rero nawe bihurira na runu wa karindwi biba mawe uwo turamurangije kandi umwana w'umukobwa irindi bamwita barafindarwa the Sevenis nyine ubwo barafindarwa ufata iriya rwa ihera usubira ikinyumenyume ukuramo Rwanda ni mwene barafinda wavukiye Rwanda w'umunyarwanda kazi atazagira umuvangura ubwo ni the Sevenis udasanzwe wa karindwi barafinda rwa kuko ni umukobwa the Sevenis yego none se ayo mazina ari kundanga muntu ye birumvikana n'urutse abana ni nayo mpamvu nawe yakuza akunda igisirikare cyane ku buryo babe bamwiteze akeneye special force na air force ihumbi na marini azajyayo kandi nibyo yiyumvamo bimwe mu bimutogoteramo wavugaga ko ufite umukobwa mukuru afite imyaka ingahe niba atari ibanga
Oya ba ni bakuru ba ba barashatse bavutse za bibiri eza eh na urashaka mm uba wumva muri iyi minsi nabayobozi bari gabigisha gutyo kwisi yose eh nabayobozi bakomeye cyane eh kwisi ya rurema hano kwisi boba zanakomera no kundenza kuko ndaba batuye ni hatari yekuko we niyo na niyo namutuma umutima w'intare arawuzana tujya tubona abahunga bakobwa tutari ababona bakuru eh barahari nyine babagiye mu butumwa butandukanye eh babagiye mu butumwa eh kuko bo baratumika neza niyo namutuma ukakaye gucara munzanira reka mubaze rero uvuze ngo utuma abakobwa bawe ahantu hakomeye bikahita bikura nuko hari ukuntu ibintu by'iki gihe bigezweho umuntu ashobora gufata ugafata umukobwa ukamwereza ahantu kuko byoroshye muri iyi minsi uko umukobwa ashobora kugenda akagusha umuntu akamufatisha serivisi amushakaho akayibona kuki utuma abakobwa nuhura n'ibazo bakaba bafata ku ngufu uzabigenza ute oya babazi ubwenge ni ukuvuga bo yo bagiye ahantu bajyayo hari their counterparts counterparts ni abantu bakorana bagerayo bafite ababakira hari protocol buraho bagera urumva high council y'abaruda irategura babari mu mirimo isanzwe ni dasanzwe ya kiruda na kiruda kazi urumva twe byo bigorofanya abanyarwanda abanyarwanda kazi twe muri ruda ntibibayo yego ese nkungu umukobwa ashaka kugati papa bamfashe ku ngufu kwamugira ngo iki ntabwo bibaho kuko ndabizi we yubije unabitekereza wowe ubwawe yego nakubwiye sinakubwira icyakubaho ariko byihorere nabwo twe nakubwiye mu magambo make twe tuzi ubwenge kuko ushobora kubitekereza ukanayoba n'inzira yari kujyanyeyo barafinda abantu abandi bati barafinda garagara nk'umuntu ufite ubwenge ati woneza ubundi se abandi se nari kugaragara nk'utabugira atari ko bikagaragara ko ni ari ubwenge bwinshi nimba ari ibintu bindi ati bikagaragara ko shobora kuba hari indwara yindi oya bihorenge nababwiye mu ijambo rimwe nigira umurezi kandi ndi umurezi bajye batega amatwi yabo n'ubwenge bw'abasesengura icyo mvuze giga zabo ntizibemera kuyoka kumva icyo mvuze kuyoka ni ukureba kure ntabwo babitekereza izo filime waziguriye he biba mu ruganda ni ukuvuga uzamura uzamura nk'icyo uzamuye zikayokana nta kibazo n'iz'amaso n'iz'izuba oya ziba ari z'akazi n'iz'akazi abamo na filime z'akazi ugira iz'akazi n'iz'akazi yego hanyuma hari akantu wavuzeho ngo abaruda ariko tuhora tubona umuruda umwe abandi baruda babahe kutari abatwereka kuri kamera turebe koko ari byo abantu bavuga ngo ururimi ntacyo rupfana n'akanwa harya ururimi ntacyo rupfana n'akanwa kubera ko baba bavuga bati barafinda ko tugora twumva avuga abaruda uyu munsi nimba tubona tutababona bimeze gute nababwiye rero njye ndategura ndi mapanzi umuyobozi nyamuyobozi nakubwiye ko twabaruda n'abaruda kazi ntitwubambika imipira nk'abamukeba bacu cyangwa ingofero cyangwa amasogisi yanditseho rudi ibyo twarabibabuze ahazaza hanyu hazabe heza cyane ntimuzakora iryo kosa abaruda muzabumva barikoroza kuri social media mujye mwumva kuri Facebook cyangwa YouTube WhatsApp mubumve kuri TikTok mubumve kuri Instagram mbese kuri social media turi abami ndi umwami muri make ndayoboye social media ni nayo mpamvu mfite izi mikoro ebyiri ni ikimenyetso cya social media ko nzifite mu ntoki ku isi yose bityo rero nababwiye babe invisible ntibagaragare ntibabe visible ahubwo bazabe vision kandi bagire good vision cyerekezo cyiza abanyabyerekezo byiza ni ba mapanzi rero kwiga ni ukwigana bose banyiganyeho udukoryo 2017 ntaratankandatire se hari itangazamakuru ryari yakantunze mikoro ntiryari hari rivumbuye rivumbutse vuba ahubwo se njye mvutse vuba ni ukuvuga rero abaruda
ntabwo babazi n'abarudakazi bazababona. Bazababona. Eh, bazababona umunsi tuzajya kwigaragaza cyakurahira nibwo bazababona. Ku isi yose bazamanuka. Hano mu Rwanda ruzaba umurwa mukuru wa Afrika. Nibwo bazamenya ngo kumba Afrika twa twarayifashe arabwenge arabwenge. Afrika nayo ibu murwa mukuru w'isi. Bahite bavuga n'isi nayo yafashwe mpiri. Abantu bazabimenya nyuma ariko mujye kuri social media abashaka baruda muzabumva ntimuzababona. Ushaka kubabona azababone ku neza ntazababone ku nabi kuko ntibagira imikino. Yego. Okay barafi. Yego yego. Aka kanya hari abantu bagiye batera comment batangiye gutera comment bati barafinda umugore we yabonye batamutoye batamuhaye kandidatire bahita batandukana. Hari iyo comment umubonye. Ntumubonye hano ntabasuhuje. Je na mwonya ariko muri ko ni yagukoze mu kiganza cy'amahoro cyo kandi tugusoma icyo gitekerezo cy'umuturage uwo muturage yashaka kuba wenda atuye kure atazi byo mu birindiro by'abaruda ubwo namubwira first lady araharara habaye nejo yari yagiye mu karere ka Ngoma kugerana n'abari n'abategarugori baho anyura ajyana niri ya rusumo aho bita rubyaza ngumba aho bavoma amazi mu binogo hasi bibagoye banyerera bakanagwamo ntibagira amazi hafi yabo baracyavoma ibiro none uyu muntu yikomenti dusomye ko yavugaga ati nturanye na barafinda ariko umugore yaramutaye atazabivamo ibyo gukomeza agiye nyuma barafinda kandi tuzi neza ko arukunzwe ati barafinda asa n'ubwo abo ngabo nabakerereza revolution twe ntabwo tureba umuntu wese ushaka uyobyubura arakerereza revolution twe shaka imisoro ku butaka tubiveho n'imisoro ku mazu tuyikureho n'imisoro ku bakene badafite igishoro cya miliyoni esheshatu tubakurireho imisoro bakore bakwakwanye babeho baramuke banaramukanye barambe banarambane tubashingire kuri konti ya leta dutsumutse wo kugumirwa dushireho perezidansi enye ziza zisanga ihari ya gatanu mu majyaruguru perezidansi ikemura ibyaha no mu majyepfo ikemura ibyaha n'iburasirazuba ikemura ibyaha n'iburengerazuba ikemura ibyaha ibyo nibyo biduhangayikiye naho first lady agize ikibazo yabahitangaza nimba ritaratambutse abo bivugira ibyabo. Ese nimba first lady yaragerageje kugushyigikira akakuba hafi mu gihe wari muratanga kandidatire yawe muri aka kanya kabonye abantu batangiye kumwataka bati yaragiye bagatangira kumubeshyera ubu ngubu ntabwo biribuze gutuma noneho oya ni wowe ureko bivuga kuko njye ntabwo nabonye kandi mfite social media hano hafi oya soma muri comment urabibona oya kano kanya hano muri comment ubuse umuntu yatera comment atamubonye ahubwo se ataba mu ataba mu nzu yacu ataba mu birindiro by'abaruda ubwo uwo nguwo aravuga gusa ibyo babyita on the sala cyo ni igitekerezo cyo ni ibintu bivugwa gusa on the sala no kuvuga burabihorera on the sala n'oro cy'abana twe on the sala ni muri rero ibi baratura aje twe turaje ni muri rero rimi tuzagasobanura kera ntibigize abahanga simamvu nka kubisemo bakumve bagasesengura abantu igisubi zumbazuzu bagishiraho muri comment tumenye ko ara ko ba ari intiti ko basobanukiwe kubera basobanukiwe yego yego nuko ngo ubundi kintu nzi kuba gore kuri abashyigikira abagabo babo bagira urukundo rwinshi bagira umutima mwiza nyina akaba gukunze cyane mbese gushyigikira umunsi hasohoka liste nusohokeho umugore we ntabwo yararira oya bibaho se nge narababwiye twe turaba generali mu bwongo abaruda n'abaruda kazi ntitwikoraho ahubwo ibyo nibyo biduha imbaraga tukahita tukubishura igihumbi noneho bakajya aribwo bamenye uko abaruda bari koroza aheruka kurira rya ribasi ntibibaho ibyo kuva twe twabaho ntibibaho ibyo nibijya bibaho twabaruda turi united nicyo kintu cyatuma barafinda Sechikubo Fred akora ikintu bita divorce oya ntibibaho kuko ibyo ntabwo byabaye mu irage abakuru n'abakurambere baduhaye ntibibamo murwubake rukomere kandi muzasaze mubana karamata urudimbo ntiwarwumvise
muzarwumve neza ruro harimo mugumane mugumane ubwo rero narubisa kugira ngo bajye barucuranga ku munsi wo gushingira bene gihugu kuri konte ya leta twe tuzatsa umutso kugumirwa tujye tubashingira kuri konte ya leta na mubyeyi uzongera kwikora ku ikofi akodeshereza umwana we ubukwe cyangwa na bubwa uri kuvuga ngo muzaca umutso kugumirwa none abakobwa muzajya mubahatiriza abagabo muzajya mubashakira abagabo muzamufite bari ready baraho ngaho bizagenda bite kuko tuzi ko umukobwa arambagizwa akihitiramo akishimira none birazagurira hehe nuko umutekereza yuko kugumirwa ari mwe mwakabikuyeho abakoze neza cyane ibyo wari umuco gakondo kanani y'abanyarwanda twe tuzanye umuco gakondo kanani y'abanyarwanda zaba inkiko zizajya zikorera kuri tere wo ufite isambu hano nuri yafite isambu hariya noneho mwagira icyo mupfa umwayinze mu isambu yundi ufite igipapuro cy'ubutaka nuriya tupima metero zawe nizuriya tureba uwinziye mukundi uruguruka itaruba urutse abana imbago tukazisubiza mu myanya yazo nabo ngabo rero kubashingira tuzabashingira kuri konte ya leta tubahuze nkuko mwica yawe tukubwiye ngo hitamo umugabo umwe muri abo wabura mahitamo urabona ko ukunda uhise umureba birumvikana ibyo ni urutse abantu no kuvuga twe tuhita tubicaza ku rwego rwa buri mudugudu abahungu n'abakobwa bagashimana cyangwa se wamukunda ari mu majyaruguru uwo muhungu tuye hano ukazamuzana hano ukahita umwanzuza akajya ku rutonde tukabashingira kuri konti ya leta mumarana imyaka 10 tubahimamya bumenyi yo ku rwego rwa kaminuza mu kurwubaka kandi mukajya muzihemberwa kubera muzubatse neza mwakongera mwamarana indi myaka 10 ikaba 20 no kuzamuka tukabongera indi mpamya bumenyi yo ku rwego rwa kaminuza y'ikirenga mu kurwubaka neza cyane ubwo urumva twe tuze kubakira abanyarwanda n'abanyarwanda kazi ingo zikomye zikomeye cyane kandi zihamye hamwe kugira ngo n'abana bacu bazigane ibyo twirinde divorce tuziteri shoti tuzikure muco gakondo kanani y'abanyarwanda nicyo cyatuzanye rero madamu ayiko tutakibona mukorana ibiganiro rero oya rabikora cyane jya kuri social media ubirebe birahe ndavuga byavuba uyi byavuba nta kibazo naka kanya tugiye kubikora kuko hari wateguze watso audience babanza kusaba audience gukorana nawe yo hari yo basabye adahari icyo gihe nta audience babona wenda aho nihitandukanyirizo riri naho nge mba mpari niyo naba ndi kuri tele wabibonye ko hari umpamagara nkamusubiza bite naho ngeze kuko nababwiye ko ngira mobile offices ngira ibiro ngendanwa renge ngenda ntanga service aho ngeze hose yego tugana ku musozo reka nkwaze ikibazo cyanyuma twari turi gukomoza n'ubundi ku kibazo cy'imiryango abagore n'ibiki hakwiyo bigaragara ko none ukiri umusore wari umuntu ufite confidence umuntu nyine ufite courage ese ugitanya kwana na madamu wawe cyangwa se no muri kino gihe na narimwe umudamu ari ashaka kukureshyareshya ngo abe yaguje gusenyera urugo agutware cyangwa se umukobwa bitewe n'ukuntu abone urazwe kuri social media uri umuntu ukomeye ukabona nyine haje nk'umukobwa mwiza avuga ati barafinda rwose ndifuza ko twagira gutya tukagira uko twigenza ubu si icyo kibazo bazize ubona ari umukobwa mubi uwo ni mubi nyine nanjye mbikubaje mbigendeyeho urabona ubwo se wigeze wumva bimbaza ntabwo yatinyuka ibaze ko ntabwo yatinyuka kuko njye mfite uburinzi bw'Uwiteka nta muntu buriya wakandiraho akimara kubyatura atya ntabwo yanaharenga Imana yahita imupyaturamo capati tujye twumva bavuga ngo abagabo barimanwe irari wenda kikwaje mu buryo bubi none oya si bubi buriya nabwo bubaho ahubwo nawe zana igitekerezo cyawe mu bundi buryo witeshe ikibazo cye anatera kifite ishingiro kuko benshi baragifite mu buryo bweruye atabagabo rwose ikintu turemye nabo bwa barabyivugira ati turemanwe irari none nakuntu ujye ureba nk'umukobwa ukavuga ati dore rwose umukobwa ameze neza dore amabuno dore amaguru dore amatako bimwe by'abagabo ya kamere yabo itari nziza twongera najya nshyigikira ntabwo karagucika ngo kakisobwe ukoze neza cyane nkanje mwarimu wigisha abantu ngo kubana karamata
kandi umuntu uba wararezwe ufite uburere bw'abakuru n'abakurambere kandi nkaba narakuranye n'abanyabwenge abasaza n'abakecuru barasazanye rikaba riryo rage bampaye ni ukuvuga igihangano kigirwa na nyiracyo nanone ukabyongera ukabimenya izi niho kintu zibona uko zisumbana n'abantu niko basumbana mwirari uyafite irari rizamutse uyafite rikurikira uyafite zero ubwo rero twe turi muri zero yego ntaryo urumva nta warizamura niyo vitamine ntituyigira muri twewe muri ruda muri ruda ntibibaho umukobwa ute neza kuri warafina n'umukobwa umeze gute nk'abari yabanje twabyaye bafite uburere bw'abakuru n'abakurambere nimba ari n'imfubyi ikajya yubaha abasaza n'abakecuru bakayigira inama ikumva kandi ikumvira ni akambara neza akitwara neza akagira ikinyabupfura ndangabantu uyu ni umubona niwe the fifth degree wa gatanu wa gatangaza wa kataraboneka rwabarafinda the fifth degree ufite umusore mwiza kabisa umukobwa ese akifuza nimba wari wa gatanu ubwo bumva abandi bataraho ubwo usura umusore wawe aramutse akuzaniye abakobwa babiri akuzanira abakobwa babiri akakuzanira umwe ufite amabuno uteye neza n'akandi kananutse akavuga ati papa ndashaka ko umitira umwe muri aba wamuhitiramo wowe kuko niba arafatiranga mu nibazifata bazamaje kuyifata icyo nibwo nzagisubiza yamaje kuyifata nagusubiza ibiri mu ibitaraba abo baracyari batutabasiga ibyo bintu bikabyana bafata kuko ni mitongero mibi nibyo natugisubike tuzagisubike nago uyu munsi bafashiranga muntu nago barafinda nagusubije ati nago uyu munsi nasubiza ibitaraba ibitaraba ati reka tubitege amaso umunsi bafashe baranga muntu icyo cyose zagimbaje icyo tuzagisubiza icyo gihe the fifth saracyana umwana utamutera iyo mico warafinda zino n'ireme ry'uburezi ni byiza kwigisha umwana ko igihe ataragera muri icyo cyiciro cyo kuba atagomba kwipasa mirenge yego yuko agomba kujya mu rukundo igihe ntikiragisha ntagomba kujya mu by'abakuze bafashe irangamuntu yagomba kumenya urwego rwe okay warafinda reka tugushimire rero wakoze cyane kubwo umwanya waduhaye murakoze cyane nange mbaye mbashimiye kubwiza mikoro ebyiri zihagarariye izindi imwe ihagarariye abagabo indi ihagarariye abari n'abategarugori bagira ibihe byiza turabakunda cyane dushingiye hano muri headquarters z'abaruda kandi namwe tubahaye ikaze tubongeye ikaze n'ikindi giye murakaza mwisanga tubasanganira tuhuza urugwiro Gasaro TV.